Cyane rwose, warabuze, uragenda uratwanga bigeze aho ngaho. Ni akazi. Urwo rukundo ni rukundo kira. Ese ubona Urukundo rusumba akazi. Urabizi akazi nkora, nawe urabizi ko kabamo ibibazo byinshi. Cicara umbwire uko uvuye imihanda, uko zaje zimeze. Kanicaraho gatoya. Komera. Akomeye cyane. Ariko nari ngukumbuye. Ariko hano mu rugo umeze neza, nta kibazo? Ikibazo, ejo nari numvise ngo waraje, maze kumva ngo waraje nza kubaza madamu arambwira ngo uraruhutse, ubwo nanjye ndakureka tereka uruhuke. Naje naniwe cyane byatari. Akazi nayo mvuyemo kari kagoye cyane. Birumvikana rwose. None se ko ndi kubona umeze gutya, inkweto ko ndi kubona ziri kugusaziraho, kutabwiye madamu ngo akugurire izindi? Ubwo se urukumva ntabyo madamu wazinshakira bigakunda? Ubwo se ukumva nazibaza? Wewe wari uramubwira akampamagara. Akaguhamagara? Madamu wawe ko mbonaga akazi, ubwo namubwira gutera? Akazi saba, akazi gute? Wewe ubibona ute? Nyine urebye nta birenze, nyine ibya bindi by'aho ngaho, nta kibazo. Ariko ntacyo bitwaye, iyo umubwiye arakumva. Nzaja ndagerageza ndebe umubwira, ariko nawe buriya urebye nimero yanjye ko uyifite se, ntiwakanda akanyenyeri? Aho siko nagenda guhamagara ntuyifate, byakugendekeye bitaho, warayigurishije? Nawe rero n'ubukene n'uburwayi buzira mu kaguru, ndayigurisha. Ahubwo nari nzi ngo ndongera nkubwire ungurire n'akandi gatelefone, wenda niyo kaba ka bibiri. Ukagera aho naho ugurisha telefone? Gusa wamburanye iki? Iyo ubwira mama Diane koko akampamagara ko mfite amafaranga, ni nayo ndakoherereza. Nyine ubwo ngubwo nanjye ndagenda nikosore, nta kibazo, nzajya mubwira. Oya, nawe ubwo uraceceka cyane. Wa muntu we, si iby'iki Maze gihe kubona ko nawe utapfa uceceka. kubimenya. Nta kibazo, ndisubiraho nyine. Nta kibazo, ubwo ndashaka ku buryo ngo ushakire indi telefone, ku buryo tuzajya tuvugana nta kibazo, umbwire amakuru neza ukuntu bimeze. Waba unkoreye rwose, najya nkorera n'amakuru ku gihe. Allo, allo, gafana, nari Mukuru wanjye rwose yaje, ubu nanjye ngiye kubaho neza. Kibaye wenda yamaraga nk'ukwezi rwose, yamaraga nk'ukwezi nanjye nkaba aha ngaha nyine. Kariya agasuzuguro ndakarambiwe. Iki ni igishora cyanjye cyangwa se icyo mbona? Oya, mbwira neza, iki ni igishora cyanjye cyangwa? Uzi ngo ni icyande? Mbese inambarana nawe kabiri kangahe? Gira vuba, gira vuba. Gira vuba. Uracisha makeya. Gira vuba, kuramo umpereza, gira vuba. Nakwiye kubona imbeho yabyuke ngomba. Mpereza, none mbivugemo uruhe rurimi? Gira vuba, mpereza vuba, nanankirisha. Niba ari urugo nagiyemo, niba ari iki, ewe nzaba ndareba, ariko igihe nanjye nzabivugira. Nta kibazo, bajye barantwara gutya iminsi nanjye mukuru wanjye ari aha ngaha. Ibyabo ndaje mbishyire ku karubanda, kuko ibi bintu ntabwo nabivamo, birandambiye. Ngo nta soni ufite, urahanga ukajya kumwaka icyo gishora, ubundi aho cyavuye urahazi. Kubwiye ngo igihe so ari hano uramufata neza, nta soni ugira. Ese mama, nambaranye nawe kuva Kuva so yagera hano ugomba no kwambara. Ntabwo. Ugomba kumumesera, ugomba kumukorera buri kimwe kugera igihe so azabwira hano. Nta soni, ubundi kajya no kumusaba imbabazi. Dore uko gasa, utegetswe kumufata neza muri iyi minsi. Genda se ujye kumusaba imbabazi, ugomba kumufata neza. Igikobwa kitumva, nta soni. Wese uri kureba iki? Ibyo byombi warangije ko byose cyangwa se bikorwa? Aka kazi leta yanze kugakora ntabwo byoroshye. Uyu munsi kuko nasabye. Kuko igishora cyanjye mama ari kuvuga ngo nkimusubize, sinakimusubiza. Njye se ntabwo ngikunda, sinakimusubiza rwose. Nanjye ndagikunda, sinakimuha. Kareke, Karekezi, ngwino nkubwire. Fasha Kareke, ngusaba agaserivisi se. Serivisi ni ibiki? Ko ubwo serivisi ntabizi ibyo ari byo. Nyine ndi kugira ngo umfashe umbikire kino gishora mama yanjye ngo igitansi wabonye ibyabaye, mbabarira umfashe ujye kukimpishira. Ibintu byakubayeho mu kanya sinari ndi kureba mabuja. Niyo Ubu mpamvu ngubu ndi kugira babimenye. ngo umfashe ujye kukimbikira. Sinamenya ibyo ari byo njyewe, ntabwo ibyo ngibyo Kareke, wagiye mbimenya. ureka kwigira gutya, genda Iwacu ni ukimbikire. kure rega, ntabwo ari inaha. Nyine genda ukimbikire. Oya. Hari ikindi Mabuja, se? mabuja aba yarakaye nanjye ata. None se hari ubwo ari kukubona? Oya. Kareke, umwana, mfasha ujye kukimbikira hahandi ujya urara. Karekezi, ujye Se weho, genda ujye weho. kukimbikira subizi ko njya nkugurira, ngagenda Nga iwacu ukimbikire rero. Mbese nk'ubu mabuja ari kutwumva? Ntabwo ari kukumva, yagiye, mama yagiye. Genda ukimbikire aho ujya urara, nta kibazo. Nutuma Nta banyirukana. kibazo, ariko Ndahembwe. ufite ikihe kibazo? Rega njyewe naje kwishakira Nyine amafaranga. genda ukimbikire wowe, nta kindi kibazo kiraboneka. Wowe ukimbishire gusa, mama ntiyongere kukibona, singo. Kangenda, ariko ubwo ngubwo nutuma mabuja nutuma Nta kintu Abimenye. agutwara yewe, nta kintu agutwara. None si ko mbonaga ari kuza Si mu cyumba wagiye cyanjye, ari kureba, utanatuma ari kureba aza n'ibintu agasanga byose. tukigifite. None kaba ari kurebamo ibintu byose nabibona. Ngaho mfasha nyine ikire ukimbikire singo. Ah, ntacyo, kangenda. Uraho neza kandi? Yabaye. Ni amahoro. Makuru bwawe? Amakuru yanjye se, amakuru yanjye ntabwo ari meza. Meze neza mu kazi. Ah, akazi rwose naje gukora ndabona ntazi ibyo ari byo, karananiye na Byagenze mabuja. bite se? Na mabuja. Wacana? Nawe ni uguhora tuka umukobwa we hariya mu rugo, ntiwareba, mbese sinamenya ibyiza. Wagiye wihangana si wacana, uyobewe aho wasize nyoko, ntabwo uhazi. None se mama kuba Ibyakuvanye naramusize iwanyu ntabwo mama ubizi. kuba naramusize n'ubundi nkaba Ujya nyirirwa ugomba nukwa we, ugomba gukomera banshingaga n'intoki mu mutwe bakenda no Ugomba kunyica. kugumya wihanganye, ugafasha nyoko, ukakorera amafaranga, ukareba ko hari icyo wageraho wa mwana we. Rega ugomba gukomera mu mutima wowe, ukamenya akazi ushinzwe ukagakora neza, iby'imiryango ntawe ubyitagaho. Nkoraga ibintu byinshi, ndakoropaga mu nzu, bakambwira ngo nimanagure n'intebe, ngo ninoze n'ibyombo, barangiza bakaza bari no kuntuka n'amase y'ikiraro cy'inka, nkagenda nabyo Ugomba nkabikora. kwihangana, ukorere amafaranga, urebe ko hari icyo byatanga ku buzima bw'iwanyu. Erega iwanyu mubayeho nabi, kandi icyakuzanye ni ugukorera amafaranga wa mwana we. Reka nkubwire, wa mukobwa wo kwa mabuja ajaga arankunda, kandi ibyo bintu byo gukundana buriya ntabwo njaga ndabimenya. Mana yanjye, ko kagukunda ate? Ajaga arambwira ngo dukundane, akaza akanyifatishwaho, akagira gute. Ariko wacana we, ntuzaba igipfu, dore ntuzaba igipfu, uzamenye Navuye kure. ubwenge. Biriya ntabwo mbimenya. Nicana umwana wo mu bakire nyabona, dore Ntabwo ahubwo mbimenya. fatiraho wacana we, dore waba ugize amahirwe umwana wo mu bakire akagukunda, si wa mwana we, waba utagize amahirwe. Nzi ko ntazi no gutereta kaka. Ureke. Muri abantu bakuru mujye Wazakwitetera, dore muranyigisha abana ukuntu bo mu mujyi batereta. ngo baritereteraga. Wazagukunda gukunda akaze maze akuhe byose, nurangiza nawe uzaje uramenya ubwenge, uzamwereka urukundo. Nzamutunga, nzamushobora. Ojya mufate Ntabwo neza, uje mbimenya. uramureka umufate Njyewe ntabwo neza, ariko nzabimenya, wajyana we byarananiye. tuza, tuza wumva utuje, umureka akora ibyo ashaka gukora, nawe uzaja wumva uri kumenya ubwenge, umukunde. Niyo akubwira ko agukunda, nawe uzamukunde. Ndabona amasaha akuze, reka ngende. Uzi ubu ngubu ibyombo biruzuye hariya mu nzu, reka njye kubireba, wenda ndasanga barunze n'ibindi byinshi, Uragiye njye si kubyoza hakiri wacana kare. we, nta n'agasururu nguriye ra? Ah, udufaranga bwa meme, udufaranga dukeya rega, ariko ntacyo Ubu ujya nzakugurira. utangurira Nzakugurira n'agasururu nimemba. ka 200. Niba mpemba nzakugurira. Ni 200 gusa ye. Nzakugurira niba mpemba. Ariko Kanze ibyana ngende. by'iki gihe, Kanze mama ngende. yanjye. Bye. Tugenda, tugenda. Turi Tuzaba kumwe. turabonana, tuzabonana iminsi. Gicana ko catinzira, kumva n'umutwe unyishe kabisa. Nawe nyakubahwa. Bite sha? Ari byiza. Amakuru? Ni sawa kabisa, ka kantu nari nakabonye, nari nkazi. Gira vuba, nari nzi ko wakabonye. Amafaranga yose se wayabahaye? Nayabahaye kabisa. Kosha, urafata imbunda ukayifata nk'uri gufata ibyatsi. Nyakubahwa, mumbabarire, ntabizongera. Undi munsi utazongera gukora ikosa ryo gupfa kuvanaho ikintu. Ni sawa. Hano muri uyu mudugudu babonye ufite imbunda, uzi ko. uri kureba se nyakubahwa, byarangoye kugira manze nayibone iyo gahunda. Byarakugoye nyine, ndabizi. Niyo None mpamvu se nanjye sinaguhaye ngomba amafaranga kuyikora, nanjye menshi? ndi kwishaza. Kwishaza, ariko izo ndimi mwihaye, kwishaza ngo kiri gute? Ibyo bintu ntukajya uraza ubimbwira, sibyo? Ujye uba sérieux ahantu ndi, uri kumva? Imbunda wayimpaye, sibyo? Amafaranga yose narayaguhaye, sibyo? Rero ugiye kugenda, sibyo? Ninongera kugukenera nzaguhamagara, uri kumva? Nanjye akazi magakeneye, nyakubahwa. Uba ukeneye akazi. Kabisa. Niyo mpamvu ngomba, ariko urabizi nanjye ntabwo njya nguhereza ngo nguhe utuntu dukeya, sibyo? Ndabizi. Ubwo rero ugiye kugenda, ningukenera ndibuze kuguhamagara kuri phone, sibyo? Kandi ujye uramenya ko uri umwana. Ndabizi. Utagenda utajya urajya mu bandi bana ukabivuga ngo hari umuntu ujya unuma gutya gutya. Iryo ni ibanga ryanjye nawe, sibyo? Ibyo bintu ndabizi, nanjye nta umwana. Okay, utazakora ikosa na rimwe nahita nawe nkwica, sibyo? Ndabizi. Sawa. Sawa. Ibibazo byawe uri kubona nabikoraho iki? Ese ubu koko weho wangiriye ihe nama koko, nk'umuturanyi uba ubona ibibera hariya iwacu koko? Inama nakugira ni ukuguma hariya ugashinyiriza, ukihangana, ukubaha mama wawe, ugaca bugufi. Noneho ushaka kujya he? Nashaka niyonge ubu. Mama we abambwira ngo nite kuri kiriya kintu ntazi niyo batoraguye, abambwira ngo nyiteho, nyiteho ibiki? Nashaka iyonjya rwose. Ariko uriya ntabwo bamutoraguye, ni nko gukorera umugisha. Erega muri iyi seri ingororano tuzabona. Noneho uragira ngo bigende bite? Urashaka gutegeka urugo rwa mama wawe? Umva nkubwire, mu mukobwa wanjye, ugomba kwihangana, ukituriza, ukaceceka. Bagutuka, bagukorera iki, wowe ukicecekera. Naracecetse, narihanganye, bimaze kundambira. Njye nzanigendera. Uzajya he? Nzijyanira na Karekezi. Karekezi uriya mukozi wanyu? Cyane. Yewe, urarindagiye. Nzijyanira nawe pe. Cyo genda womomane, ubwo uzagwa ku gasi. Urayakumarira iki? Nta hantu ugomba kujya. Ibibazo bizagusanga n'ibisubizo bagusanga. Ntawe ndakuzaga gutoteza kubwira we mukobwa uva ahangaha ugende. Uzagume hariya mpaka kugeza igihe baje kugusaba ugashingirwa. Ntabyo kugutoteza, nta n'uwo badatotezaga. Ibyo ndabyumva, ariko nabo barantoteza bagakabya pe. Ujye ubihorera. Ntabwo ujya ubibona koko? Ujye ubihorera. Aha reka mbe nigende. Nari ndi hano ngaha iwawe kuri gate. Oya, ntabwo wabimbwira, sohoka umbwire neza mama. Oya, sohoka, sohoka, naje kandi ntabwo nasubirayo tutavugana. Okay, sawa, naribi. Shit. Komera, isoni ry'igise. Wahamagara no kuri telefone. Njye Byibura. naguhamagaye, phone yawe iba composé, kandi nari ngomba kumenya. Telefone yanjye iba composé? Yabaye composé. None se ubundi hari ikihe kibazo? Wese ari hano mu rugo, umugabo wanjye yavuye ku kazi. Sérieux? Ubwo mwene nyina yapfa ari mu minsi y'akazi, wowe nakwica. Njye nari nanogeje umugambi wose, ndi ready guhita kumbwira gusa ngo igikorwa nkahita murangiza. Utuje mu gakeya, afite ibyumweru 2 hano cyangwa 3. Nyuma y'iyo minsi nibwo tuzapanga imipango neza. None se mabuja, nawe ujya unjagaraza. Sinaguha amafaranga? None se wampaye amafaranga, ariko mba ngomba gukora igikorwa kikarangira. Icyo ni ikimenyetso kigaragara ko ndi muri gahunda neza. Nibitinda uzanyongera andi mafaranga. Amafaranga se ni ikibazo? Ntabwo ari ikibazo. None se njye nari maze gushaka imbunda, nzi ngo niba ari ukumwica ahubwo tuzamwicira. Wowe utegura umupango neza w'ahantu uzamwicira, ku buryo nta kimenyetso na kimwe kizaza kitwirukira inyuma. Hajya ngo nta kaguru gifite. Nta kaguru gifite. Ese ubwo N'ikimara icyo kiri ngicyo aho ngicyo ngaho. ubundi uri kukiziza ikigo. Uzi ukuntu ari ikiguri? None se Kiba ayo gifite mabanga ahantu hose. agufitiye udashaka gushira hanze ni ayahe? Ntabwo wabyumva n'ubundi wowe yasi umwiberamo y'ububanyi n'ubundi Ntabwo ibyaha turi amabanga, mwarabimenyereye. ariko kano ni akazi. Okay, aka kazi kanyu iba wihanganye, iby'amabanga yanjye ntabwo bikureba. Nujya no kumwica ntuzigire umubaza ngo ni iki akuziza. Wowe uzakora akazi nk'uko nakaguhimbiye. Aya mabuja, reka ari igihe mpamwe kugira ngo ibintu ntabwo ari sérieux. Dore ngewe imbunda nari nayizanye, ntanamwicira na hano, cyangwa undi nta kuntu wamubwira agasohoka, umuntu agahita amwica bakagira Kubwira ngo ngo ni tegereza umugabo wawe. gatoya, nawe ndabona amaherezo nzagukurikiza bikavuga. Utegure umupangu neza w'ukuntu ibintu bizagenda. Nari nzi ngo ngiye kwica umuntu, bamyotewe no kwica umuntu ariko. Genda wice nyuma. Sawa. Ihute. Nta- Nzaguhamagara. Nzakubwira.